Shalom, shalom. Hobe hobe cyane, ndabashuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibatangaze, Imana ibasetse, Imana ibishimire. Turagarutse nanone mu isengesho ryanjye. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, inshuti yanjye, ni ukugira ngo twongere dusubize ingobyi imugongo. Gusubiza ingobyi imugongo ni ukongera ukaguna, ugaterura umwana wawe ukamuheka, ni ukongera ukaguna, ugaheka iby'agaciro byawe. Imana yaguhaye umugongo wo guheka muri iyi si y'ababaho. Umuntu n'ufite umugongo wo guheka ni Imana bonyine. Imana niheka. Ubushize twabonye yuko Imana itubwira ngo ninjye wabahetse mukiri mu nda z'ababyeyi banyu, wimvi inda z'uruhenzi ntibahetse. Ahangaha rero tugiye kureba twebwe ubwacu. Ese inshuti y'Imana uracyahetse? Ese ndacyahetse? Ese ibyawe by'agaciro uracyabihetse? Abawe b'agaciro uracyabahetse? Ese uracyahetse abana bawe? Uracyahetse ibyawe? Uracyahetse umugisha wawe? Uracyahetse urugo rwawe? Cyangwa warajishuye, wafashije hasi, murabireka birigendera? Iri sengesho ryanjye ry'uyu munsi ni ugusubiza ingobyi mugongo. Imana yongere guhe guheka, Imana inzanire guheka, Imana iguhe guheka nshuti y'Imana. Niba utaraheka, niba utarabyara, Imana iguhe guheka, usubize ingobyi mugongo, nawe wongere guterura, wongere gukikira. Ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo rero ngo ninjye wabateruye mukiva mu nda ndabakikira. Impamvu Imana yaguhaye ibibero ni ukugira ngo ukikire. Impamvu Imana yaguhaye umugongo ni ukugira ngo uheke. Impamvu Imana yaguhaye ibiganza ni ukugira ngo wakire. Tugiye gusenga, Imana iguhe gukikira, Imana iguhe guheka, wongere uheke. Ahari aho uwawe ntarava mu mugongo, ariko arimo araregarega umuguno, ingobyi yarajishutse, umwanzi arashaka kumukuramo, arashaka kumukura muri uwo mugongo. Ingobyi yamaze kujishuka, ariko ntubyemere inshuti y'Imana, wongere ujishe ukomeze, nanjye njishe nkomeze. Ntitwemere umwanzi wacu adusahura, adukura abana bacu mu migongo, adukura imigisha yacu mu migongo. Wongere ujishe, uhaguruke ukomeze, ujishe ukomeze, uvuge ngo umwana wanjye ntawe uzamunyaka, umugisha wanjye ntawe uzawunyaka. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Gutegeka kwa Kabiri, igice ni icya mbere, umurongo wa 31. Haravuga ngo no mu butayu aho mwabonaga mugenda, Uwiteka Imana yanyu ibahetse nk'uko umugabo aheka umuhungu we mu rugendo mwagenzemo rwose, mukageza aho mwagereye ino. Ngo no mu butayu mwabonaga mbahetse, mwabonaga Uwiteka bahetse, mugenda muri mu butayu mu bihe bukomeye, Imana yarabahetse. Ngo nk'uko umugabo aheka umuhungu we akamukomeza mu rugendo. Nshuti y'Imana, nawe nshuti yanjye, ukwiriye guheka abawe, ukwiriye guheka ibyawe. Ugiye gusenga muri aka kanya, uvuge ngo isengesho ryanjye ndasubiza ingobyi mugongo, Mana mpa kongera guheka, Mana mpa gukikira. Uterura umwana wawe, uterura akazi kawe, uterura umugisha wawe, wongere ujishe ukomeze. Hari ibyo umwanzi yakunyaze, hari ibyo yagukuye mu mugongo, nawe hari igihe wageze urananirwa, urangiza uzishura ingobyi, ushyira hasi iby'agaciro byawe, ushyira hasi urugo rwawe, ushyira hasi abana bawe, ushyira hasi abavandimwe bawe, ushyira hasi umugisha wawe, amasezerano yawe, icyo wavuganye n'Imana ugishyira hasi, urajishura ushyira hasi. Ariko nshuti y'Imana, birakwiriye kongera ugaterura ingobyi yawe ukaguna, ukongera ugaterura umwana wawe ukamushyira mu mugongo, ukongera ugaterura urugo rwawe ukaruheka, ukongera ugaterura icy'agaciro cyawe ukagiheka. Ntiwemere umwanzi akunyaga, ntiwemere umwanzi agukura icy'agaciro mu mugongo, ntiwemere umwanzi ajishura ingobyi ngobyi yawe. Kandi niba nawe wari ukimufite mu mugongo ariko ukumva arimo arakubita hirya no hino ijosi ntirifashe, ongera uhagarare ujishe ukomeze uvuge ngo umwana wanjye ndamujisha. Wongere utegure ugune neza, utege ijosi rye ryere gukubitwa hirya no hino. Nshuti y'Imana, iki ni igihe cyo guheka, ni igihe cyo guheka ibyawe, ni igihe cyo guheka abawe, ni igihe cyo guheka umuhungu wawe, ni igihe cyo guheka umukobwa wawe, ni igihe cyo guheka isezerano ryawe, ni igihe cyo guheka icyo Imana yakuvuzeho, ni igihe cyo guheka iby'agaciro byawe, ni igihe cyo guheka urugo rwawe, ni igihe cyo guheka isezerano ryawe. Winanirwa ngo urifashe hasi, nurifasha hasi umwanzi ararihitana, nurifasha hasi umwanzi arariyobora uko ashaka. Ndakwinginze ubarara ku mwana wawe, ongera ujishe ingobyi, ongera usubize ingobyi mugongo. Niba Imana itaraguha guheka, Imana iguhe guheka, Imana izana urubyaro uheke. Imana yaguhaye ibibero kugira ngo ukikire. Ugiye kubwira Imana ngo ma ndakwinginze mfasha subiza ingobyi mugongo, nongera guheka abanjye, nongera guheka ibyanjye, nk'imbaraga zo guheka ibyanjye umwanzi yatwaye, ibyanjye umwanzi yanyaze, ndongera kubifata. Ongera ubiterure, ongera ukikire, ongera utikire umwana wawe, ongera wakire umwana mu biganza byawe, wakire umugisha wawe, wakire isezerano ryawe, icyo wavuganye n'Imana, isezerano ryawe ntiurifashe hasi. Niba wararushye mu rugendo ugafasha hasi, ongera uhaguruke wisubizemo imbaraga, uterure, uterure, kuko umwanzi afata icyatuvuye mu biganza, umwanzi afata icyatuvuye mu mugongo, umwanzi afata icyakuvuye ku bibero. Ugiye kunama, wongera uvuge ngo ndunamye, ndaterura umwana wanjye, ndaterura umugisha wanjye, amasezerano yanjye nari nararambiwe nkatereka hasi, ndayaterura. Icyo Imana yamvuzeho ndongera kugifata, ndagisingira, ndagikikira, ndagisimbiza, ndagiheka. Nshuti y'Imana, wongera uterure, usubize ingobyi mugongo, uheke, uheke umuhungu wawe, uheke umukobwa wawe. Ntiwemere umwanzi amutwara ko ushaka aho ashaka, ntiwemere umwanzi agaraguza agati umwana wawe, uruhinja rwawe, ntiwemere umwanzi agaraguza agati icyo Imana yakuvuzeho, ntiwemere umwanzi akina nabyo hariya hasi ku itaka. Wibyemera, genda uterure icy'agaciro cyawe, uterure umuhungu wawe, uterure umukobwa wawe, uterure umugisha wawe, wongere ufate ingobyi ujishe. Nshuti yanjye, uvuge ngo Mana ndakwinginze mpa gusubiza ingobyi mugongo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uhaguruke ugune, niba utarabyara ubwira Imana ngo Mana ibibero wabimpereye gukikira, amabere wayampereye konsa, umugongo wawumpereye guheka, mu izina rya Yesu ufate ingobyi ugune, ugune uheke umugisha wawe, uheke umuhungu wawe, uheke umukobwa wawe, uvuge ngo Mana ndaheka, mpa gusubiza ingobyi mugongo, mpa gusubiza ingobyi mugongo, nari nararekuye, nari narashyize hasi, nari narananiwe, ariko Mana uyu munsi mpa gusubiza ingobyi mugongo. Nshuti yanjye, ndakwifuriza gusubiza ingobyi mugongo, ndakwifuriza kongera kubona imbaraga zo guheka, ndakwifuriza kongera kubona imbaraga zo kwakira, ndakwifuriza kongera kubona imbaraga zo guterura no gusimbiza no gukikira. Wongera uheke, wongera usubize ingobyi mugongo, nk'umubyagirwa no guheka. Imana iguhe guheka, Imana iguhe guheka, Imana iguhe guheka, Imana iguhe gukikira, Imana iguhe guterura, Imana iguhe gusimbiza. Reka nshuti yanjye, iby'agaciro byawe, umuhungu wawe n'umukobwa wawe, nk'uko se umubyeyi aheka umuhungu we, nk'uko niko Imana yabahetse. Nshuti y'Imana, niba Imana itabasha kugushyira hasi, niki cyatuma wowe ushyira hasi iby'Imana yaguhaye? Ntiwemere kubishyira hasi, ntiwemere kubishyira mu maboko y'umugome. Iby'agaciro Imana yaguhaye, ongera ubyakire, ongera ugune ubiheke, ongera uheke umwana wawe. Ntiwemere umwanzi amutwaza igitugu, ntiwemere umwanzi amujyana mu biyobyabwenge, ongera umumwambure, umumushikuze. Nshuti yanjye, gira ibyawuhubuza mu maboko y'umugome, gira abawuhubuza. Sakuza mu maboko y'umugome, uvuga ngo Imana yabampaye, yamaye umugongo wo kubaheka, Imana yabimpaye, yamaye umugongo wo kubiheka. Wa mugome we, ndakwaka banje, ndakwaka umwana wanjye, ndakwaka abana banjye, uyu mugongo wanjye waremewe guheka mu izina rya Yesu. Senga muri aka kanya isengesho ryanjye, Data mu izina rya Yesu ndakwinginze Mana, usubize ingobyi mugongo, ume gusubiza ingobyi mugongo, ume guheka, ume kongera guheka, ume gukikira, ume konsa, ume gusimbiza mu izina rya Yesu. Naragenze ndananirwa muri uru rugendo, ndangije Data, shyira umwana wanjye hasi, shyira iby'agaciro byanjye hasi, shyira urugo rwanjye hasi, shyira umugisha wanjye hasi, shyira amasezerano yanjye hasi, fasha hasi ibyo wampaye Mwami wanjye Data wera. Umwanzi abitobesha agati, abigaguragurisha agati, arabikoza hirya no hino, arabyerekeza mu cyerekezo kitari byo, ariko mu izina rya Yesu Mwami mpagaze mu mbaraga zawe, mu izina rya Yesu ndabihubuza mu maboko y'umugome, abana banjye bahubuje mu maboko y'umugome, mu izina rya Yesu. Imana yabampaye, yamaye n'umugongo wo kubaheka, nzabaheka kugeza imvi z'uruyenzi mu izina rya Yesu. Nk'uko Imana yaduhetse kugeza imvi z'uruyenzi, niko ukwiye guheka abana bawe kugeza imvi zibaye uruyenzi. Mana duha imbaraga, duha imbaraga zo guheka, duha imbaraga zo guheka iby'agaciro byacu mu izina rya Yesu. Mana turaguna ingobyi, turasubiza imugongo mu izina rya Yesu. Mana turongera guheka, turongera gukikira mu izina rya Yesu. Jisho ukomeze mubyeyi, jisho ukomeze, jisho ukomeze uwo mwana wawe. Umwanzi ntabwo aramwica, ntabwo azanamwica. We wumvisha iri sengesho, ongera ujisho ukomeze, ongera ujisho ukomeze mu mwuka. Fata ingobyi yawe ujishe, umuhungu wawe ujishe ukomeze mu mugongo, umukobwa wawe ujishe ukomeze, reka akazi kawe ujishe ukomeze, reka urugo rwawe ujishe ukomeze, reka ahazaza hawe ujishe ukomeze, reka ibyiringiro byawe ujishe ukomeze, reka iby'agaciro byawe ujishe ukomeze. Ntiwemere bigenda, ntiwemere umwanzi bigaraguza agati, garura ibyawe ujishe ukomeze mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ongera gukikira, ongera konsa, ongera guheka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndabona ababyeyi baheka, ndabona ababyeyi baheka, ndabona baguna ingobyi, ndabona bashyira mu miguno. Ongera uheke inshuti yanjye, ongera utoragura wari warashyize hasi uheke, ongera uterura wari warashyize hasi uheke, ongera uzana ibyo wari warataye uheke. Inshuti yanjye ntiwemere ibyawe bijya mu migongo y'abandi. Isi yabaheka nabi, umwanzi yabaheka nabi. Inshuti yanjye heka, ongera uheke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami urakoze Data wera, urakoze byiringiro bizima, nta muntu uzadukura iby'agaciro byacu mu migongo yacu. Mwami turaguna, turajisha mu izina rya Yesu. Ndajisha abana banjye, wa mugome ntabwo uzabankura mu mugongo. Ndajisha umuryango wanjye, ntuzawunkura mu mugongo. Abavandimwe banjye ntuzabankura mu mugongo, nta n'umwe uzarimbuka. Ndajisha amasezerano yanjye, icyo Imana yamvuzeho kizasohora. Ndajisha, ndakomeza icyo wendaga kunkura mu mugongo, wendaga kumpekura, ariko ntabwo kimpekuye mu izina rya Yesu. Imbaraga zinshoboresha kujisha ndazakiriye, ntabwo kimpekuye, ntabwo ugihekuye mwene Data. Izina rya Yesu. Uyu mwuka uhekura ababyeyi, uyu mwuka uduhekura, udukura mu mugongo mu izina rya Yesu. Turawuhuza n'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu. Ndongera kujisha, ndakomeza, ndajisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami urakoze, ndagushimiye, ndaguhimbaje mu izina rya Yesu. Kongeye gusubiza Mwami ingobyi mugongo ku buzima bwa mwene Data, kugiye gutuma heka, kugiye gutuma akikira uyu mubyeyi Mwami w'abami utaraheka, utarakikira, utaronsa mu izina rya Yesu. Ijambo ryo rirarema, ndatura gukikira, ndatura guheka, ndatura konsa mu izina rya Yesu. Akira abahungu n'abakobwa mu izina rya Yesu. Akira abakinira ku bibero byawe mu izina rya Yesu. Tangira wonse mu izina rya Yesu. Tangira uheke mu izina rya Yesu. Inda yazibye izibuke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wakira abana b'abahungu, wakira abana b'abakobwa mu izina rya Yesu. Ndabona ibibero byawe bikiniraho abana, ndabona abana bonka mu izina rya Yesu. Ndabona umugongo wawe urimo urasimbiza. Akira nshuti yanjye, ntabwo uzakomeza kuba ingumba mu izina rya Yesu. Tangira uheke, tangira usimbize, tangira wonse. Ijambo ry'Imana rirarema mu izina rya Yesu. Turarema imbuto, turarema abana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Mwami Yesu, urakoze byiringiro bizima, urakoze mutanga bugingo, urakoze ko ari wowe udusubirije ingobyi mugongo, urakoze kuhereye none tugiye kujya duheka, tugiye kujya dusimbiza, tugiye kujya duterura, tugiye kujya twonsa. Mana uhabwa icyubahiro, iby'agaciro byacu biragarutse, abahungu n'abakobwa bacu baragarutse. Mana turagushimiye, turabakiranye yombi, twongeye ibibero byacu gukikira, imigongo yacu yongeye guheka no konsa mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza, Imana igutangaze, ujishe ukomeze, ntiwemere umwanzi aguhekura, ntiwemere umwanzi yongera gukora mu mugongo wawe, ku mujisho wawe, ntubyemere. Haleluya. Imana iguhaye guheka, Imana iguhaye gukikira, Imana iguhaye gusimbiza. Ugiye kongera guheka, ugiye kongera kwishima, ugiye kongera guterura mu izina rya Yesu. Ibyo wari waranyazwe byari byaragiye biragarutse mu izina rya Yesu. Subiza ingobyi mugongo, wongere uheke. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Imana ibagirire neza, muhumure ntimutinye, Imana yabahetse iracyabahetse. Nawe komeza uheke ibyawe kugeza imvi zibaye uruyenzi. Ntuzabishyire hasi imvi zitaraba uruyenzi, ntuzabashyire hasi zitaraba uruyenzi. Komeza uheke, jisha ukomeze. Haleluya. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Bye bye.